Nkufata nk'umuntu w'agaciro, nkagufata nk'umuntu udasanzwe, ndetse nkagufata nk'umuntu kabuhariwe mu kumenya ibyiza byose bigezweho. Niyo mpamvu mpora nkubwira nti uri inshuti magara. Aka kanya nafashe umwanya kugira nkwinjize kuri Burashari TV, nkwereke imodoka z'imiturika, imodoka zizahora mu ntekerezo zawe. Niba ufite gahunda yo kugura imodoka muri uyu mwaka, ntuze kuba wacikwa, kuko wamaze kugera kuri Burashari TV. Burashari Special Technician, sosiyete icuruza imodoka biri ku rwego rwo hejuru, kwamamaza biri ku rwego rwo hejuru. Bimeze bite rero? Ndagushima wowe ukurikiye Burashari TV, wowe wakoze subscribe, uri inshuti magara. Imana izaguha umugisha, icyo umutima ushaka kizabe nk'uko ushaka. Niba utarashaka, uwo ushaka muzabane neza. Nawe niba ukigera kuri Burashari TV akaba ari ubwa mbere, ikintu ugomba gukora ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora comment, kugira ngo imodoka nzajya ntereka ku isoko zose uzajya uzibona. Aka ni ka kazi k'umuturika dufite muri uyu mwaka. Nk'ibisanzwe, kuri mikoro ni Burashari Nigena Emmanuel, uwo niwe ngewe. Bakwita nde ukurikiye iyi modoka rwose nziza, Toyota? Reba imodoka, ukaba ukurikiye hatchback ku mafaranga 6,500,000. Mbese aka kanya ukaba wibereye kuri Burashari TV, wayibonye neza. Ni Vigo 2012, irashaka amafaranga 18,000,000 no gukatura arakatura. Vigo bibiri, ariko reba iyi Vigo, nabwo ngo irashaka amafaranga make cyane, no gukatura arakatura. Reba, ntuze kuba wamvuna kuko wageze kuri Burashari TV, bro. Reba, iyi ni Burashari TV. Hari ukuntu ujyaho ukavuga ngo njyewe ngo ndi umunyamujyi, ngo njyewe ndi agatangaza, ngo njyewe ndi kabuhariwe. Gute se? Gute ujya ukabeshya abantu ngo uri umunyamujyi kandi ukaba utazi Burashari TV? Gute? Kugira ngo unyemeze ko uri umunyamujyi ni uko waba uzi Burashari TV, ukaba warakoze subscribe, ugakora share, ugakora comment. Icyo gihe imodoka ntetse ku isoko zose ugenda uzibona. Aho ngaho uba uri umunyamujyi. Icyo nicyo kizakubwira umunyamujyi. Umunyamujyi abona akamodoka nk'aka ku mafaranga 2,000,000, yarangiza akagura 2,000,000, yarangiza yazakina akagurisha amafaranga 5,000,000. Tekereza! Nakubwiye ngo iyi ni Burashari TV, nakuzanye kuri Burashari TV, nakwinjiza mu kibuga bushyashya. Ntuze ko wamvuna, ntuze ko wancanganyikisha. Reka reka, Burashari TV, Burashari Special Technician. Ariko sinzakora iki kugira ngo munyurwe? Muzemera biciye mu zihe nzira? Ariko yewe, gute se muzemera biciye mu zihe nzira? Eh? Ngo barakuvuze ngo ntabwo uzatunga imodoka, ngo ntabwo wabona amafaranga yo kugura imodoka. Jya ubareka bavuge. Ubime amatwi nk'ayandi, ngo bime amatwi bazavuge baruhe, bazamara inkwi bacanira amabuye. Bime amatwi bazavuge baruhe, bazamara inkwi bacanira amabuye, kuko ibyo bavuga byose ari uguteranya. Bime amatwi bazavuge, bareke bavuge, kuko sibo Mana yawe. Ubareke, ubareke, wowe wibere kuri Burashari TV. Ubareke gute? Bazavuga ugura imodoka. Ikizambabaza ni uko bazavuga ngo duhere ifute. Ariko bisi we, reba imodoka, reba imodoka, ntuze kuba wacikwa, ntuze kuba wamvuna. Aka kanya nimero ushobora kubatoneraho ni 0788497423. Izo nimero ushobora kuzihamagara ufite imodoka ushaka kuyigurisha, ukayikugurisha ku mafaranga menshi menshi menshi, kuko aha ngaha tuba turi kwamamaza di. Ugahamagara uvuga ati ndashaka akamodoka keza, ndashaka aka nk'aka kavamo amafaranga 6,000,000. Icyo gihe mbikora nko kuzimya ikisi. Nko kuzimya buje, kuko nitwe dutunganya mission twatumwemo kuri 98%. Nitwe dutunganya mission twatumwemo kuri 98%. Aka kanya inkunga yanyu irakenewe, inkunga yanyu y'ibitekerezo irakenewe. Gusa aka kanya nawe wemera ko washora imigabane kuri Burashari TV. Abwirwa benshi akumva nyirayo. Nakubwiye ngo aka kanya wemere ko washora imigabane kuri Burashari TV, ubundi ukajya wiyungukira wiryamye witurije. Rebi modoka ntuze ko wamvuna. Ese ukeka ko Burashari TV itaguha inyungu? Burashari TV yaguha inyungu, ntuze ko wagira ikibazo. Nkufasha nk'uwifasha, nkagufasha nk'ufasha umuvandimwe we, nkagufasha nk'ufasha inshuti ye magara. Nzakora buri kimwe cyose nagomba gukora, ariko nzakora buri kimwe cyose nagombaga gukora. Ariko ubundi Burashari uyibona ute? Uko iminsi igenda ishira kuri Burashari TV bigenda bifata indi ntera. Jya ucunga neza wirebere, bigenda bifata indi ntera. Niyo mpamvu nkubwira ngo kora subscribe, ukore share, ukore comment, kuko uzaba umuhamya w'abandi w'ahazaza. Wowe twatangiranye, award ni iyawe. Gusa nzi neza ko nzajyayo nanjye nkabashimira bigaragara cyane. Kwitanga mwagize, ni ukuri nzabashimira bigaragara. Nzakora, nzabikora kandi ndabibasezeranyije, ndabibasezeranyije. Niyo mpamvu nkubwira ngo uko bucya nuko bwira kuri Burashari TV bigenda bifata indi ntera. Tuva mu bwiza tujya mu bundi, niko bivuga ngo ni ukuva mu bwiza tujya mu bundi. Ntuze gucika, ntuzacike intege igihe cyose uzaba uri muri business. Ntuzacike intege ngo wumve yuko bikaze bikomeye. Aka kanya Burashari TV ni iyawe, ni iy'umuryango wawe. Niyo mpamvu mbabwira ngo mwe muri inshuti magara. Kugira ngo ube umuburashari ntabwo ari ibintu byoroshye cyane. Kugira ngo ube umuburashari ni ukuwukurikira Burashari TV buri munsi, buri munsi. Hanyuma none ikindi, ukagura imodoka kuri Burashari TV, imodoka y'agatangaza. Icyo gihe warabaye umuburashari, ukagura imodoka, eh? Ukagura imodoka ukayigura ku giciro kiri hasi, nicyo kinshimisha koko uri umuvandimwe, nicyo kinshimisha cyane. Icyo gihe warabaye umuburashari. Ariko niyo wandika comment zawe nkazibona, nabwo uri umuburashari. Ababurashari mwese aho muri mwese ndabasuhuje, mu burasirazuba, mu majyepfo, mu majyaruguru, mwese ababurashari TV ndabasuhuje. Ndagushimiye wowe twabonye kuri Burashari TV turi gutereka imodoka ku isoko. Ntuzagire ikibazo, guhera kuri miliyoni 1 kuzamura nzakubita imodoka y'agatangaza, imodoka y'umuturika, imodoka izahora mu ntekerezo zawe. Ni ukuri we twabonye uri inshuti magara. Icyo umutima ushaka kizabe nk'uko ushaka. Niba utarashaka, uwo ushaka muzabane neza. See you, bye bye.